Ewa, narebye filime ejo bundi, ewa, yari iryoshye kabisa. Noneho chat iraryoshye. Ese man, ntabwo yoragura telefone? Sandi no kubura ya telefone. Ahubwo ndibutse chéri wawe yavuye muri Canada. Reka, nta n'ibyo yambwiye. Yavuye muri Canada, ewa, araryoshye, ameze neza, umwana arakeye. Ewa, wagiye iwabo wabonye ayo mafaranga kabisa. Reka reka. Yampaye impano ngo nyikuzanire. Ah, dore ya nzara agiye kuyicira. Yampaye impano irenze n'indege n'imodoka, bavuga ngo za Prado. Iriya mpano yampaye irenze n'indege. Impano ni special, ni za zindi wumva ngo impano uburyo ureka buriya bwa kabwira bwere ngo bamuguriye imodoka, ngo ibiki n'ibiki. Ahubwo tutaravuga byinshi, wayinyeretse. Nikwereka ko ufite amatsiko, uragura akantu. Efu urumva nareka kugura akantu? Abantu, uragura akantu rwose. Ese iri muri parikingi? Buretse nkwereke, tuza. Se ikintu uri gukura mu mufuka ni amafaranga, ukaba utayarya? Mwana, njye ntabwo ndi igisambo. Uretse nkwereke impano yawe. Ayé mi tèmi. Urutoryi. Ese ngiye ko ariyo yamaye, urajyana ugenze gusa? Wasanga harimo diyama, mwana. Reba, wahasanga dukize. Jésù. Ahubwo harimo inyo, si diyama, rwarabaze. Reba nk'ibintu uba nkorewe, mwana. Ihangane mwana, hakundi rwose. None se ngiye ko ariyo mpano yamaye, hakundi rwose pe. Ihangane, ndabizi ugira umujinya wacisha no muri uno mwuga. Nta kundi reka nikomereze. Reba, unzaniye igitoryi cyabuze, mwana. Ese ko ariyo mpano yamaye ngo avuye muri Canada, nzi ko yakize. Y'umujunjamo n'ubundi ntabwo. Will you keep quiet? Yazanye imihangane. Ahubwo mwana, mu rugo turakize. Jesus is Lord. Urakize. Papa yavuye muri Amerika. Jesus is Lord. Muri Amerika. Mwana, ubu dusigaye dufite abakozi batanu. Hey! Ayé mi tèmi. Batanu bafunze, sinzajya gukoropa toilette. She what? Kuki umwe aramfurira boxer, uri kumva? Hey! Sinzajya gukoropa toilette. None se wawe yaje kukureba agasanga ukoropa gusa, wumva noneho ugiye kubicikaho? Ngiye kubicikaho mwana, umunsi wacu. Reka reka. Iyo umva amakuru Imana, ubu ngubu ndaryoshye, wumve ngo ndaryoshye. Noneho ntabwo nzongera kurya isombe itagira ikirungo. Ewana, njye nariye ikiro cy'inyama nijoro. Jesu! Ega gutya ahubwo noneho ubu ngiye kuzaza nzinduka nza kukureba, urumva? Izo nyama tuzata. Tuzatake, ndavuga ati mu rugo ikitabuze none ubu ngubu ni ibiryo, isambaza, maka yabo. She what? Ubu byose. Sinzongera. Yazanye amadolari, ntamubonye ari kuyabara, urumva? Ahubwo dore. Yarashaje, ndabibona rwose, umubore. Ahubwo viye wawe kuva afite izo note, tugiye kumwunguza, urumva, atugurire buri kimwe. Ebana, urabizi piye ntabwo yikapa, yarekura inote. Birabaye, abo bakozi n'ubu bari gukora mu akazi. Ubu bari gukoropa za toilette wanjye, sinzongera kwikoza toilette. Bacana, ushaka kujya gukoropa toilette? Hey! Wese umuntu nawe aracyakoropa gusa. None se abo bakozi batanu wambwiye bari gukora iki?